iyo tujya gutatura uyu munsi ni inzu zikomoka mu muryango mugari w'Abega, inzu zo mu Baha, inzu zo mu Bakono, inzu zo mu Bashambo, inzu zo mu Bacyaba, inzu zo mu Bashingo ndetse n'izo mu Bahondogo, nizo tujya gutatura muri aka kanya. Ngaho rero nimube hafi, muze dutaramane. Nimwemere twongere tubahe ikiganza aho muri hose, abari mu Rwanda imbere ndetse n'abari mu mahanga, mwebwe muri mu muryango mugari ukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube, mukaba mukunda amateka n'umuco by'u Rwanda. Tubahe ikiganza aho muri hose kandi tubifuriza kugira amahoro no guhorana Imana y'u Rwanda. Nimwemere rero twongere duhe ikaze Nsanzabera adusuhuze kandi atwigishe atuganirire. Ubushize twaramucokoje tumubaza byinshi ku buzima bwe, n'abandi mugene mutwandikira ni ishusho y'uko mwamwitayeho, kandi koko burya iyo uganirizwa cyangwa ukigishwa n'umuvandimwe n'umuntu muziranye birihuta. Nsanzabera turakwakiriye, utugenze uko ushaka. Ahubwo ni ngewe ubakira nyine tugenera ibyo ushaka. Urakoze cyane. Urakoze cyane batukunze ba Insinzi TV. Nongeye kubaha ikaze hani wanje. Iyo mvuze ngo ni wanje ni ku Insinzi TV, niho twakirira abakunda amahoro, niho twakirira abakunda u Rwanda, niho twakirira abataramyi, niho twakirira abanyamuryango migari y'abanyarwanda uko ari 26 kugira ngo tuganire umurage dukomora mu bisekuruza by'abatubanjirije. Muba tu Rwanda ugaha mu gitinyiro, baruhanze rukira amashyamba bakayatutira, bakayatura, bakaremamo indeka, bakaremamo ibihugu bituye bibaremye u Rwanda dufite ubungubu. Nk'uko ubushize twabasezeraniye, turacyakomeje. Twinjiye mu gisata gikomeye cyane cyo kubataturira imiryango migari y'abanyarwanda, turayirangiza igicumbi gikuru cyo twakigejeje imuhero. Ariko ubu ngubu twaratangiye, turimo turabatekerereza inzu z'imiryango zibumbiye mu miryango migari. Igicumbi gikuru cy'imiryango y'abanyiginya nicyo dukomeje gutaramiraho. Mukomeze mwigire hino abo mu muryango w'abanyiginya, dutaramane namwe mu nzu 200 z'imiryango migari y'abanyarwanda nabashije gucukumbura. Abanyiginya bihariye hafi 3/4 kuko bafite inzu zigera mu 138. Iyo mvuze abanyiginya, igicumbi gikuru cy'abanyiginya, mba mvuze imiryango migari ibakomokamo, ariyo abanyiginya, Abasindi, Abega, Abaha, Abakono, Abashambo, Abahondogo, Abacyaba, Abatsobe n'Abashingo. Iyo niyo miryango migari ikomoka mu gicumbi gikuru cy'abanyiginya. Iyo mvuze rero inzu zikomoka mu banyiginya, izo 138 nabashije gucukumbura ziba zikubiye muri iyo miryango migari nk'uko niyabatekerereje. Ubushize twaganiriye inzu z'imiryango migari zikomoka mu muryango mugari w'abanyiginya. Ubu rero tugiye gucukumbura noneho inzu z'imiryango zikomoka mu yindi miryango nayo ikomoka mu gicumbi gikuru cy'abanyiginya. Iyo tugiye gutatura uyu munsi ni inzu zikomoka mu muryango mugari w'Abega, inzu zo mu Baha, inzu zo mu Bakono, inzu zo mu Bashambo, inzu zo mu Bacyaba, inzu zo mu Bashingo ndetse n'izo mu Bahondogo, nizo tujya gutatura muri aka kanya. Ngaho rero nimube hafi, muze dutaramane. Igicumbi tujya guheraho dutaramanaho cyane ni igicumbi cy'abanyiginya mu muryango mugari w'Abega. Abega amateka y'u Rwanda, kuko bafatanyije n'abanyiginya igihe kirekire mu mushinga wo kubaka u Rwanda, byatumye nabo babakurikira mu kugira inzu nyinshi mu mateka y'u Rwanda. Abega bagize inzu zisaga 36 zubatse u Rwanda, mu gihe abanyiginya bagize 64. Reka noneho duhere ku nzu z'Abega, turakurikizaho iz'Abatsobe, twinjire mu Basindi, Abashambo, Abashingo, Abacyaba, kugeza ubwo duhetura inzu z'imiryango migari yo mu gicumbi gikuru cy'abanyiginya tuyigereho ku musozo. Abega tujye guheraho, turahera mu bavuba tugera mu bakera. Ni Abega bakomoka mu nzu y'Abera. Abega babera mu mateka y'u Rwanda, ni Abega bakomoka kwa Nsanzabera banzaga ibwami bwa Nyagashumba. Inzu ya kabiri ni Abega b'Abakagara,
bakomoka kwa Rwakagara Rwagaga, Abega b'Abagaga bakomoka kwa Rwabuyanga Rwagaga, Abega b'Abahinda nako babahinira bakomoka kwa Gihinira Cyandiga, Abega b'Abahenda bakomoka kwa Gahenda Kabugirande, Abega b'Abaminika bakomoka kwa Nyakiminika Cyamucuzi wa Nyantabana, Abega b'Abarigo bakomoka kwa Burigo bwa Mutezintare, Abega b'Abaruranga bakomoka kwa Karuranga Kamushyo, Abega b'Abarejuru bakomoka kwa Ndejuru rya Makara, Abega b'Abakara bakomoka kwa Makara ya Kiramira, Abega b'Abayango bakomoka kwa Muyango ya Makara, Abega b'Abakongore bakomoka kwa Nkongore ya Makara, Abega b'Abagagi bakomoka kwa Rugagi rwa Rutabana, Abega b'Abatezintare bakomoka kwa Mutezintare ya Buhura, Abega b'Abavu bakomoka kwa Byavu bya Buhura, Abega b'Abagereka bakomoka kwa Rugereka rwa Byavu, Abega b'Abadegede bakomoka kwa Sekadegede rwa Karwanteri, Abega b'Abasasa bakomoka kwa Jembe rya Basasa, Abega b'Ababungo bakomoka kwa Rukindika rwa Babungo, Abega b'Abasana bakomoka kwa Gasheje ka Bwasana, Abega b'Abaminika bakomoka kwa Nyakiminika Cyamucuzi wa Nyantabana, Abega b'Abasanya bakomoka kwa Muyoboke wa Bwasanya, Abega b'Abadugu bakomoka kwa Ntabara kwa Ntabara ya Budugu, Abega b'Abatsinda bakomoka kwa Rutsinga, Abega b'Abatsinga bakomoka kwa Rutsinga rwa Rwizibukira, Abega b'Abakiza bakomoka kuri Rukiza rwa Sangano, Abega b'Abarembo bakomoka kwa Rugarama rwa Rwoma, nako Abega b'Abarembo bakomoka kwa Marembo ya Ngwabije, Abega b'Abagarama bakomoka kuri Rugarama rwa Rwoma, Abega b'Abajara bakomoka kwa Rwabajara rwa Nkebya, Abega b'Abahanya bakomoka kwa Bihanya rwa bya Bihutu, Abega b'Abakimbiri bakomoka kwa Mukimbiri, Abega b'Abaswere bakomoka kwa Kiranga, Abega b'Abaveti bakomoka kwa Biveti, Abega b'Abakinga bakomoka kwa Bikinga. Izo ni inzu z'imiryango mugari w'Abega zigera muri 33. Dukurikijeho inzu zimukomoka mu muryango mugari w'Abatsobe zo zigera ku 9. Hari Abatsobe b'Abambogo bakomoka bayuretse ukabanza ukambwira waruvuze kubega b'Abaswere. Icyo nzi cyo sije wakikubaza gusa n'abakurikiye iki kiganiro bazacyandika. Bite byabo Abega b'Abaswere bakomoka kwitwa Kiranga. Na abantu bashaka kubisobanukirwa na amateka maremare bazashaka insigamigani yitwa ngo yazize Abaswere, nibo bazasobanukirwa n'icyo Abega b'Abaswere aho bakomotse n'impamvu biswe gutyo. Ariko ko ntacyo dukinga waduhiniye mu ntara na sina kuri ukora amateka maremare nshuti yanjye kereka wenda ubwo nigiye nikigera umuntu akicira akabataturira amateka y'uwo muryango wakomotse gusa n'Abega bo kwa Kiranga. Bizasaba yuko urinda kwandika urinda gusoma igitabo wewe uwo mugani wewe ni umuntu y'insiga migani ndende tubwire tuzayitatura ukwayo tubwire ikiba kibe none se turajya hehe turumva ingingo tuyisimbuke tubwire ikiba kibi wowe kankwere kereka icyo tugicumbike ubutaha tuzagicumbukura nta kibazo nzabataturira aho byaturutse mu kiganiro gikurikiyeho ndumva bazakimbaza reka ahubwo bazakibaze mu bibazo tuzagisubize nta kibazo gihari ubwo nanze kujya ku wundi muryango reka umuryango umwe tubarizaho ibibazo icyarimwe ndabaza ikindi kimwe waruvuze umuryango w'Abega turi mu muryango w'Abega mu nzu zabo bavuzemo inzu y'Abakagara aya nayo ihura nyirizina no mu byo watubwiye ubushize utubwira ko mu Bakagara ariho hakomokamo na Perezida wa Repubulika Paul Kagame nawe ari umwakagara ari umwega w'umwakagara muri iyo miryango yindi muri izo nzu zindi zo mu Bega nta handi hantu harimo amazina akomeye yagiriye akamaro yagiriye umumaro Abanyarwanda. Oya uko bigaragara mbere na mbere kugira ngo umuntu yitwe inzu inzu y'umuryango ye yayiharire nuko yakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Uyu mpamvu rwakagara nuko wari uwavuba amateka aramuzi
ndetse n'umwuzukuru n'ubuvivu n'ubuvivure bwe nibwo butwaye urwanda icyo narishatse kuvuga nta bandi nta yandi mazina tuzi yakomoka kwa rwakagara oya komoka mu nzu z'Abega aka mazina akabakomeye tuyazi uya ariko hari ariko abenshi ariko abuya twayavuze urugero nka nkabagaga bakomoka kwa gaga rya muteze intare muteze rwaga niwe se wa rwakagara urumva harabo bita abega babarejuru bakomoka kwa ndejuru harabega babita baruranga bakomoka kwa karuranga icyo nishakiraga sindacyumva ubushize bavuze abazigaba ratubwiye uti ndetse by'umwihariko musenyeri nyiricyubahiro nyiricyubahiro musenyeri Filipo Rukamba no muziga okay ni cyo washaka gusobanuza ubwo muri make ariko narakivuze tuvuga umuryango mugari w'Abega ubu turi mu nzu z'Abega umuryango mugari we twahuvuyemo icyambere harimo abagabe kazi b'ingoma y'u Rwanda babaye mu muryango mugari w'Abega barimo banyiratunga barimo banyiratamba bari barimo nyiramongi barimo kandrogera harimo mukashema harimo nakankazi abo ni bihangange by'abagabe kazi babaye mu ngoma y'ibwami harimo noneho nababaye ibihangange barimo ba benshi bakomoka kwa rwakagara harimo witwa harimo ruhina nkiko harimo kabare harimo kigenza harimo mbazabigwi harimo sebajura harimo ruhina joro harimo giharamagara abo bose bari bamwe mu ngabo za rwabugiri kandi bari bakomeye cyane abandi babayeho mbere aho ngaho harimo witwa rutabana rutabana yari muramu wantuza wa rutabana kuko rutabana yari mushiki wa yari musaza wa nyiratunga umva ko yari nyirarume wa gahindiro umva nawe ni igihangange cyabayeho mu mateka y'u Rwanda abo ngabo ni bo amateka agerageza kutugaragariza bo mu miryango mugari w'Abega bagize ubuhangange bukomeye cyane mu mateka y'u Rwanda harimo benshi cyane harimo kagisha ka kigenza kagara abo babaye abagore b'ibwami harimo nyirakabuga ka kigenza harimo mukaruhinda ni benshi cyane harimo abitwa monde ya gahutu harimo nyakiyaga cyandiga harimo nyabadaha ya bugira nde harimo banyirangabo harimo nyirakabugo ka gashwira harimo ncenderi abo ni abagabe kazi bose bakomoka mu muryango w'Abega babaye ibihangange aha rero twari turi mu nzu zabo ikibazo nshaka gusoreza ku byo nifuzaga iyo ugiye Kimironko uravuga ngo usige kwa Rwahama umbwiye uti Rwahama nawe ni uwo mu nzu y'abangaba ni current situation umbwiye uti ndamagi umbwiye uti imodoka zagaragaye imbere yo kwa ndamagi cyangwa se nugiye imbere yo kwa Rubangura amazina ariho azwi ubwo rero uzi ikintu nakoze niba ntabo wenda ubushakashatsi buzakomeza ni icyo nashakaga reka mbigusubize ubwo uzi ikintu bisaba se ubwo bisaba yuko tuzakora ikiganiro cyihariye nkamenya ibihangange dufite ubu aho bikomoka ibyo byo nabikora tuzabikora kuko ariko hari nk'uwo twaganiriye witwa ntuza mutangana uriya musaza mu witwa mutangana uri muri Volta ufite Volta super akaba afite n'inzu iri Nyabugogo witwa mutangana nawe burya niwo mu muryango mugari w'Abega we yaranyibwiye hari n'abandi b'ibisigisi babisigi bahari buzukuru bantu z'aba ba rw'ubusisi rw'ubusisi yabaye igihangange kizwi mu mateka y'u Rwanda hari abana be hari uwo bita ruterambuku rwa rw'ubusisi tujya tuvugana hari umwuzukuru zawe witwa mwizerwa epimake abo turahorana urumva rero yuko uwo ni umukoro umpaye ngiye kuzicara ncukumbure menye ibihangange dufite mu mateka y'u Rwanda biriho ubu ngubu tumenyeho imiryango migari ikomokamo kugira ngo tumenye ubuhangange muryango w'inyuyu ubwo ni umukoro umpaye kandi nzawugukorera mu minsi ya vuba nzagenda nkubwira ngo Rubangura n'uwaha ngaha hari ba Rubangura babiri hari Rubangura Vedasti na Rubangura hari Rubangura Vedasti hari na Rubangura Uziyeri abo barahari abo nzamenyaho bakomoka umva ko tuzagenda tureba uburyo nzakurikirana ayo mateka nyamenye kugira ngo tumenye uburyo tuyabwira abanyarwanda Rubangura wa hano mu mujyi se ni wowe muri iryo zina niwe witwa Vedasti
hariya bita kwa rubangura dukomeze watubwiye inzu zikomoka mu muryango mugari wabega tugiye mu nzu zikomoka muwe muryango abatobe twagiye abatobe ntabwo bigeze bagira inzu nyinshi zo nabashe gucukumbura zigera mu 9 harimo abatobe babombogo bakomoka kwa bumbogo bwa rutsobe harimo abatsobe bagaruka bakomoka kuri garuka wasekanyama wasenyama wa garuka wasenyamankaza harimo abatsobe babagarura bakomoka kuri mugarura wasegushima harimo abatsobe babagenda bakomoka kuri nyamugenda wasegushima harimo abatsobe bababirya bakomoka kuri birya bya segushima abatsobe bababirya ntago ari ababirya abatsobe bababirya bakomoka kuri birya bya segushima abatsobe bababirege bakomoka kuri birege bya rwambari abatsobe babambari bakomoka kuri rwambari rwa rubona abatsobe bababona bakomoka kuri rubona rwa birege abatsobe bababyibushye bakomoka kuri kibyibushye cyandenza ko iyo niyo izo nizo nzu zikomoka mu muryango mugari w'abatsobe abasindi nubwo babaye abaragongoma igihe kirekire ntabwo bigeze bagira inzu nyinshi inzu nabashe gucukumbura zo mu basindi zigera muri 3 harimo abasindi b'abadungu bakomoka kuri budungu harimo abasindi b'abahimuzi bakomoka kwa bahimuzi harimo n'abasindi b'abanyangabo bakomoka kwa kanyangabo reka dukomeze ku nzu zikomoka mu muryango mugari mbere gatoya bavuze ngo iyo nzu ya mbere mu basindi ngo yitwa badu abasindi b'abadungu abadungu bakomoka kwa budungu abasindi b'abahimuzi bakomoka kwa bahimuzi abasindi b'abanyangabo bakomoka kwa kanyangabo uvuze ko tujye gukurikiza umuryango mugari w'abashambo abashambo nayo babaye abanyabigwi dore ko bakomokamo n'inzu z'imiryango zigera muri 12 harimo abashambo babene gahaya bakomoka kuri gahaya kamidebo harimo abashambo b'abayumbu bakomoka kwa ruyumbu rwa kabatsi harimo abasambo babasa bakomoka kwa rwasa abashambo babasa bakomoka kwa rwasa rwa nyaruzi harimo abashambo babagugu bakomoka kuri mugugu washumbusho harimo abashambo babazirimo bakomoka kwa zirimo kwa ryingoma rya zirimo harimo abashambo babatambiye bakomoka kwa rubanza bigwi bya ntambiye harimo abashambo babagembe bakomoka kwa mpinga yasharamanzi zagembe harimo abashambo babadenge bakomoka kwa bitukwa bya ruhina nkiko za rudenge harimo abashambo babakondo bakomoka kwa nkeramihigo ya ruziramuwe rwa rukondo harimo abashambo babashigatwa bakomoka kwa gashi ka marembo ya bihusi harimo abashambo bakinga bakomoka kwa mugimbaho wa ruremangabo za rukinga harimo n'abashambo babatabaro bakomoka kwa gasozi kamuhizi watabaro izo nizo nzu zikomoka mu nzu y'abashambo mu gicumbi cyukuru cy'imiryango y'abanyiginya hari n'inzu zikomoka mu bahondogo abahondogo nabo nta nzu nyinshi bigeze bagira kuko bagize inzu zigera muri 2 harimo abahondogo bitwa abahondogo bababa bakomoka kwa aba wa muhondogo wakanyabugesera hari n'abahondogo babasora bakomoka kwa busora bwa muhondogo bakanyabugesera mugondo inzu z'umuryango mugari w'abacyaba nazo ntabwo ari nkeya nukuvuga ngo mu bahondogo habayeho umuntu witwa aba witwa aba ntaguhamagara ntibiri baba nibyo ariho kimwe nuko mu mateka y'u Rwanda wenda nitwinjira mwiyubaka ry'u Rwanda hari umugabo witwaga mba wari ufite ingabo zitwaga imparabanyi yari mu mparabanyi za nyagakecuru yari umutware wazo ariko buryo yari umutware wazo mba yari yabaga mu ngabo zitwaga intabanyi za nyagakecuru mu bisi byahuye urumva mba uraho mba nibyo ni nawe wakomotse yansiga mugani bavuga ngo habe namba mba ni umuntu wabayeho urumva ko wari mu ngabo z'ubungwe kwa nyagakecuru mu bisi byahuye aba bataniye nabo undi bavuze ngo yari umwami witwa chukachuka mwari chukwa chukwa rya nyabungu chukachuka mwari chukachuka mwari wategekaga ubunyoro
twagiye abacyaba namwe mube hafi munzu mwumve inzu zibakomokamo abacyaba munzu nacukumbe zibarimo ni inzu zigera muri zirindwi hari abacyaba babasuka bakomoka kwa rusuka rwa kabuguma hari abacyaba babobogo bakomoka kwa bishoza bya kibogo hari abacyaba babarashi bakomoka kwa karashi ari naho rukara rwa bishingwe akomokamo hari abacyaba babahiza barabapfumu bibwami baraguza inkoko hari abacyaba bababarake bakomoka kwa bisanga bagabo ba mitari ya kibarake hari abacyaba babarundi bakomoka kwa seyingoro hakaba n'abacyaba babimuka izo nizo nzu zikomoka mu bacyaba utagenda yego abacyaba babarundi eh babarundi bakomoka kwa seyingoro kwa givuga amazina menshi abashambo kwa gashambo noneho abarundi bo badakomoka kuri muri wabura bishoboka ko wenda ari nk'umuryango w'abacyaba wabaye mu Burundi bakita abacyaba b'abarundi birashoboka ko ariyo mateka yabo ikindi ikindi bwo abatarumvise ibiganiro bya mbere tunabararika kugira ngo abantu bajye baba hafi bakurikirana ibiganiro byacu banakore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu babibonere igihe babiyongereye umuryango mugari ukunda amateka n'umuco ibiganiro byacu abacyaba batubwiye ko bakomoka kuri nyirarucyaba nk'umwana umwe w'umukobwa umwana rubyaye umukobwa rukumbi umukobwa w'umwe gihanga yabyaye ari nabyo abantu bakurijeho kuvuga ngo abacyaba bakomoka ku n'abana babagore nubwo ku bw'umugore ariko nanone wajya mukuri kuri ko ugasanga abacyaba ahubwo nabazigaba kubera ko umugabo w'inyarucyaba yari umuzigaba usibye ko gihanga ya mwadobuse akaza akamujyana bakaraganwa na ba nyirarume ari nabwo gutyo bacyaba bagiye mu gicumbi gikuru cy'umuryango w'abanyiginya gutyo niba rero ibiganiro byacu mu kigahise bazabikurikirane bazabibona reka dukomeze abakono namwe mube hafi abakono babawemo ibihangange bitari bike byubatse inzu zigera mu munani harimo abakono babagira imana bakomoka kwa bigira imana byasagashya harimo abakono bo kwa yambwa bakomoka kwa yambwa ya bigira imana harimo abakono babajwenge bakomoka kwa nyanjwenge za rwanga mpuhe harimo abakono babajuju bakomoka kwa kazuju ka muhebye harimo abakono babayumbu bakomoka kwa sekayumbu kamweza ntandi harimo abakono babayewe bakomoka kwa sekayobe kwa sekayu ba sekayumbu harimo abakono babasekera bakomoka kwa sakera harimo abakono babasakera bakomoka kwa sakera ya sekayobe hakaba n'abakono babatari bakomoka kuri mitari ya cumu iyo nizo nzu zikomoka mu muryango mugari wabakono kibazo yego watubwiye mu kiganiro twize kugenda tubwiye iby'imiryango gihanga yagenye akayitoranya ikitwa ko ariyo miryango izabyara abamikazi cyangwa izabyara abamikazi n'abagabikazi uwo ahubwo izashakwamo abagore b'ibwami bazabyara abami bigasabo ye bakitwa bakono muri abakono bakomoka kuba nyiginya nabuze ukuruza babo bivuze ko mu bijyanye n'amasano abantu bashobora kurongora abuzukuruza babo oya ega iyo ugiye mu ruhererekane rw'intuza rw'iyororoka nabuzukuruza ariko wajya mu bijyanye n'igisekuruza cyo gushakana abanyarwanda bashakaga guhera kuri babyara babo bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo umunyiginya ukomoka kwa gihanga yagombaga kujya gushaka mu bakono ubwo ni ukuvuga ngo wasangaga abakono ari bishyo ari banyirarume b'abanyiginya none umunyiginya bavutse muri babakono akaba ashobora kujya gushaka muri babyarabe iyo bavuze ngo abakono na bakura igisekuruza kuri gihanga ubwo ni umukono wa mbere wabayeho ntabwo tuvuga ubu ubwo impamvu mbavuze gutyo ni ukugira ngo ngaragaze isano abanyiginya bafitanye n'abakono umukono wa mbere ni ukuvuga ngo mukono wa ntanda yera ya mututsi wa gihanga yari umwuzukuruza ariko ubwo yari umwuzukuruza wa gihanga w'abanyiginya
ntabwo kuba ngo rero ngo umukono wa mbere yakomoka kubuza kuzoya wasanga n'abakono bataragize ni na nibibanda byinshi mu mateka y'u Rwanda ni bakeya cyane nta nubwo ari na benshi ubwo rero byaterwaga naho umuntu ariko akenshi basakaga muri babyarabaho ahubwo se ko waruvuze ngo mu gushakana mu Rwanda ngo umuntu yashakaga kugera guhera kuri babyarabe haraho bihurira ayo mabwiriza nibyo batubaza cyangwa babaza abantu bagiye gushakana murenge ko gati uriho kwande mutamushakanye muvukana amasano bakayareba by'amasano haraho amateka y'u Rwanda n'ubundi nicyo ngiki iyo bavuze ngo tugiye kuvuga amasekuruza cyangwa se ibisekuruza se cyo wabareba ukugira ngo barebe niba nta nkasano mufitanye yatuma mudashyingirana aho bishobora kugera ku isano mutashyingirana se n'inkiyihe cyangwa ari kibiziho oya uke nta ushaka mushikiwe icyambe nta ushaka mushikiwe nta ushaka mwishwa we nta ushaka umwisengeneza we nta ushaka umwana we aho niho bigarukira ariko bigafata nta ushaka mushikiwe urumva bira nta ushaka nyina cyangwa nyina wabo ariko umubyara wawe ni murashakana ese umubyara w'umuntu no yo ni gitangaza reka twatoya yo umubyara w'umuntu aba ari umwana wa nyokorome cyangwa wa nyogosenge niba ngo yabyemewe yabyemewe rwose nta kibazo kiba gihari ni naho abantu bakurije kuvuga ngo ababyara barabyara eh barabyarana ariko akenshi kenshi na kenshi ababyara bakunda kubyarana nawo kwa nyirasenge niba ubona bakunda gushakana umwana wa mushiki niba bakunda gushakana nawo kwa nyirarume ntabwo bakunze gushakana cyane ariko umwana wa musaza wa nyoko aho niho byoroshya mukuru ntibabitinyuke cyane ariko kwa nyogo senge yo barabitunyuka kuko akenshi nta nubwo basangiye amaraso na nyoko kuko umwana wari uwo mu yandi maraso yo mu wundi muryango hari abami cyangwa abakomeye babikoze none se ntuza reka ngo urugero nka musinga musinga burya bako abagore bose yashatse abagore 21 muri abo bagore bose yashatse bose niba byarabe hari uwitwa ntuza kankazi kankazi nuwa mbanza bigwe kandi mbanza bigwe yari nyirarume hari ba barimo benshi barimo batwa abantu z'aba bamurebwayire bo kwa ruhina joro abo barahari benshi dukomeze dukomeze ariko turi no ku musozo yego umuryango dusojejeho mu miryango migari ikomoka ku banyiginya ni umuryango w'abaha abaha umuteka y'u Rwanda bagize inzu z'imiryango zigera muri ebyiri hari abaha b'abarumiko bafite inkomoko kwa kirumiko cyabagemana hakaba n'abaha b'abasagara bafite inkomoko kwa gisagara cya nsigariye iyo nizo nzu z'imiryango zikomoka mu baha ni ukuvuga ngo mu miryango migari y'abanyiginya itarabashije kugira inzu z'imiryango n'abashingo nako n'abashingo niho batagize inzu z'imiryango mu mateka y'u Rwanda naho abandi bo ngira ngo abashambo abanyiginya twababonye inzu zibakomokaho abega twababonye inzu zibakomokaho abashambo twabonye inzu zibakomokaho abacyaba twabonye inzu zibakomokaho abahondogo twababonye abakono twababonye ndetse n'abaha twababonye n'inzu zibakomokaho wumva yuko inzu z'imiryango migari ikomoka mu gicumbi gikuru cy'abanyiginya naha tuzisojeje n'inzu zigera mu 138 muzakomeze musome iki gitabo cyitwa iyoboka ry'abanyarwanda inkomoko y'imiryango migari muzabonamo byinshi buri muntu wese abashe kwibona mu nzu ye amenye n'igisekuruza cye ariko nanone mbakanguriye kuzajya mucukumbura neza mukumva ibiganiro by'Insinzi TV hanyuma mukandika ibibazo kuko tugera n'umwanya wo kubisubiza buri muntu wese utaba wiyumvise wenda tukamuganiriza tukamubwira inzu z'umuryango akomokamo ariko nibura akamenya n'umusanzu we kuba basekuruza mu mushinga wo kubaka u Rwanda ese aho ntitwahinira aha mbere yuko duhina udusezerera nk'uko wavuze uti wowe uri Nsanzabera mu muryango w'abega mu nzu y'abera mu gicumbi cy'abanyiginya ubundi bavuga bati iyo umuntu yivuga tuvuge umuntu yamaze kumenya ko wenda ari abashambo babyaye
izihe nzu urugero oya abashambo harimo abashambo babenegahaya tuvuge umushambo w'umwenegahaya byumvikana ko bakomoka ku banyiginya iyo yivuze tuvuge nimba nitwa kanyandekwe kanyandekwe w'umwenegahaya wo mu bashambo w'umunyiginya babitondeka gute kugira ngo uko biri kose hari byari bimenyerewe hari nibishyashya nahanze mbega mpabantu uko babivuga ni presenter ahubwo ni Nsanzabera oya da presentation je namaze kumenya ko ndi umwenegahaya wo mu bashambo abashambo bo mu banyiginya presentation yanjye ndabivugane uravuga ngo ndi umwenegahaya Uhera ku izina ryitwa kanyandeko cyangwa se uhera kuri toya uhera ku izina ryawe bwite ugahita uvuga inzu ukomokamo ugahita uvuga umuryango mugari ukavuga igicumbi tubare ko nitwa kanyandeko kanyandekwe umwene gahaya wo mu bashambo babanyiginya utindi kanyandeko umwene gahaya w'umushambo mu banyiginya wo mu bashambo we ndukanyandekwe umwene gahaya wo mu bashambo babanyiginya babitunganye nibyo birangiye ariko ibyo twahe tumenyereye bavugaga inzu yonyine bakavuga n'umuryango mugari ntabwo benshi bavugaga igicumbi kuko igicumbi ni n'ubucukumbuzi bwanjye nashyizeho kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa naho bakomoka kuko byazagamo urujijo ukabona abantu ukabaza ukabona itonde ry'imiryango migari y'abanyarwanda ariko ukaba utasobanura ngo iyingi iva mu bega nako iva mu banyiginya iyingi iva mu basinga iyingi iva mu bazigabo ukabona bijemo urujijo abantu badasobanukiwe ariko bera nakoze kiriya gishushanyo iriya shema y'uburyo butatu habanza igicumbi gikuru hakaza imiryango migari hakaza inzu z'imiryango no muri iki gitabo birashushanyije ku buryo umuntu abasha kubibonye uko bikurikirana akabasha kubisobanukirwa bitamugoranye muri make niyo miterere n'uburyo umuntu abasha kwiyigisha igisekuruza ikindi cya kabiri iyo bavuga igisekuruza basozere bafatira ku gicumbi urugero Nsanzabera ntabwo bavuga ngo Nsanzabera wa ahubwo na Nsanzabera ba kuko igicumbi nabera nuko ngo ni Nsanzabera banzagi ubwami bwa Nyagashumba ntabwo bavuga ngo ni Nsanzabera wa nzagi ubwami wa Nyagashumba oya ni Nsanzabera bwanza Nsanzabera banzagi ubwami bwa Nyagashumba Kamushi wa Kiramira Cyamucuzi wa Nyantabana wa Ndiga ya Gahutu Kaserwega rwa Mututsi wa Gihanga ubwo nirwo nuko abantu bavuga batondeka igisekuruza nuko ngo ufata igicumbi ugahita uvuga icyungo cyayo niba ari abantu uvuga ba niba ari ikintu uvuga cya Nsanzabera nuko ngo abera n'abantu uvuga ba niba ari ikintu kuvuga cya ubwami bwa ubwo bugendana n'igicumbi cy'izina niho ufatira kugira ngo ubashe gutondeka igisekuruza neza ibyo nabyo tuzafata isomo ryabyo kugira ngo abantu bajye bamenya kubitondeka bitabagoye murakoze murakagira Imana y'i Rwanda muhorane inka n'abana ishya n'ihirwe mu bihe byose.